tudakize cyangwa tudakize. Sinzamurenza abandi bagabo. Indahiro y'abageni njyewe ntabwo bari kumva aravuga izina rye inshingano yasitaje njyewe nkuhawe n'imana gahuta nemereye imbere y'imana ishobora byose ko uyu inde umugabo muka umugabo wade bamuhawe n'imana gahuta abere umugabo nshingiwe n'itorero nzamukunda mukundwakaze mumare umubabaro tubyaye cyangwa tutabyaye dukize cyangwa tudakize. Sinzamurenza abandi bagabo. Tuzatandukana n'urupfu cyangwa se Yesu agarutse. Impamvu mbikoze gutya ni ukugira ngo yegera ku mabwiriza y'uko k'umugabo mugabo namubwira ati tugeze gutya imirimo ashaka bakubwira ibintu byanze muhobere ni ukuri muhobere mubwire murakoze shimwe narinzi kujya kubyanga ariko kujya ubwo wamuhobere ariko musore wanjye muhobere yari afite uburenganzira bwo kuvuga ngo ibyo ndabya penye mushimire byashobora ko umukobwa amubwira ngo ibyo ndabya kare tubyaye tutabyaje barakubeshye tugize tutakize wapisha niba tutwarajya ariko barabyemeza imbere y'Imana turagira ngo rero baduhe impeta zabo turebe izi mpeta ndabona nta bice birimo bisobanura yuko uzazana ibice ko batazabashobora sinzi nakabajije abantu basikuye ariko byafata umwanya munini ndabona nazo zabavune iyi mpeta ndabona idasanzwe sinzi bakubwire amagambo ubwire umugore wawe kujya kumurambagiza sitatirikeye ntabwo ndi bukubwire ngo bimufashije ntabwo ndi bukubwire ngo vuga ngo mwanditse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo rwerekana uyu mukobwa ujye kukwemera ijoro watakubwira ngo wari urimo wagiye kurambagiza amagambo ukoresha kugira ngo umukobwa akwemeze n'ubundi wari ukoresha umwambika impeta kurambagiza mwagize ngo biroroshye abasore murahari mukope akiri sinzi ukuntu mubwira ariko ikintu wakoresheje
magambo wakoresheje ni uyaza uramuvuga mu mushyira mikorofone kunzi wanjye muhawe n'Imana nk'uko namuhawe n'Imana ariko siko iki ni ikimenyetso cy'urukundo ngukunda kandi iri ni isezerano ry'uko nzagukundwa akazi nagutetesha nakurutisha kandi ni wowe cyuzuzo cyanjye mbere intambwe ikomeye kuko unyirukaniye ubusore ukawungize umugabo nzagukunda nzakomeza ngukunde kandi ndi uwawe bwite rwose nakubwira iki urakoze sheri urakoze rwose tinayo nkuwabe sheri mukuru urakoze kuko amagambo babwiraga ku byo wumvaga usibye kubyubwira urakoze cyane neza nawe muhiwe mwabakobwa ushatse mwaba mwateze amatwi nawe nemeye ko umugabo w'ikazi imbere y'umufasha imetiyeri ariko uyimwambika impeta rwose wivugure no kumwambika impeta kuko mu kanya hari abandi bayimwambika imana yanjye nemeye ko nzamukunda mu bibi mu byiza nzamutera ukaba umuganga akubwira ahagije n'ibyishimo no guseka ashakweretse n'inyamuhobe kuko ibiri umusoro ibyumvike akakomeshe ntabwo uzabitora ca ugarakoma amashyi rwose na muntu afite akayibabizi hari icyo wahindura mama ko yabaye inzobe fiye niko bijya bigera iyo bageze hano bose baba inzobe ntubona rukara ko yabaye inzobe ariko reka tubona n'amatsiko ruka tumara amatsiko tambuka uzane umugeni wawe hano ubereke aba basaza bari gusigana utwikure ndabona atwikiye wa mwungane kandi ubikore witonze umuzane hano hafi kugira ngo utamusimbuka niba turi kwibaza ese ni we cyangwa se tumara amatsiko rero utwereke kuri uyu mugeni ari we ntabwo byoroshye umusaza mwarageze ati ntabwo byoroshye rero wari nayo turagira ngo atwereke umugeni uzamure gake witonze ishiri nk'umuhungu wanjye ga imisozi yazamutse ni myinshi turica rwose umukunzi wanjye muhawe n'Imana abanyamakuru nababwira iki
apfunyiki abasaza murabona rimwe ereka yakoba baramupfunyikiye ubwambe niba bamukutari niwe wabonye neza ati niwe rwose umuhobe cyane abakubeze yewe be turagira ngo jarike rero dushimire ndabasezereye atansiyo nimusohokere na muyumanje nimusohokere izo mishashe za wakamanuje izo mishashe za ninjoro ndariyamye ndabakamanuje ndabimanika akaboko kawe k'iburyo ni abasore mwe ndariyamye kirakuki ndabasezereye iwanjye nguye ndamubonye imana inkuye mu butayu mishashe zanyu ndaziyamye ubwo twari turi kubiyama twica amadayimoni reka tumuhaye igihe kigera ntidusinzire kuva mu busore ntibyoroshye nuko sha imana iguhe umugisha nuko mukobwa wakunze gukiranuka niyo mpamvu imana iguhaye umugabo w'ibituza nk'uyu umugabo imana yarinjiye mu bihugu bitandukanye iramukuhaza uzamwubahe uzamukunde najya atinda mu nzira gusenga kuko abandi bamutwara anzana ntibyoroshye ariko kuko uzasenga imana izamukurindira imana izakugira neza nawe musore uzuba umugore wawe nk'uko ubivuze kandi uzamukunde uzamwubahe kandi ndakubwiza ukuri ntabwo ibyabaye ku bandi bizamushobora hari amagambo bagiye bakwaturaho menshi atandukanye ariko izo mbaraga ntizabishobora reka rero bapfukame